Ndabashuhuje mwese, ndabashuhuje abo dukomezanyije gukurikira iki cyegeranyo. Icyegeranyo tugiye kuvugaho rero, tugiye kuvuga ku cyamamare abantu benshi muzi, icyamamare uwo bita Ngabo Medard Meddy, uzwi nka Meddy, akaba ari umuhanzi. Iyi saha tuvugira ubu rero ntabwo akibarizwa mu basiribateri, ubu iyi saha ari kubarizwa mu bagabo bubatse, aho amaze kwambikana impeta mu ruhame imbere y'abantu n'umukobwa w'umunyanigeria muri Ethiopia nyine, murabyumva, umukobwa witwa Mimi. Ubu bakaba bari kwibanira. Gusa tugiye kuvuga muri ubwo bukwe bwose nk'uko byagaragaye, hakaba bwaritabiriwe n'umuhanzi King James, nk'uko byagaragaye yari yishimye cyane anezerewe. Ubu rero tugiye kuvuga ku bijyanye n'indirimbo yakoze yitwa My Vow. Iyo ndirimbo ikaba ari nziza cyane, biterwa n'uko umuntu abivuga, bavuga My Vow, My Vow, biterwa n'uko uyivuga. Ubu rero tugiye kuyivugaho. Iyi ndirimbo ni indirimbo nziza cyane, ni indirimbo iri gufata hit, ikaba ari indirimbo imenyekanye mu gihe gito cyane, mu minsi 2 ikaba igeze nk'aho yinjiza miliyoni. Murumva ibintu biba byarafashe indi ntera nk'uko muri kubyumva tu. Uyu muhanzi rero, iyi ndirimbo nk'uko mwagiye mubibona ku rukuta rwa Juno Kizigenza, hapostinzeho akantu rwose ubona ko Bruce Melody na Juno Kizigenza bishimiye iyi ndirimbo y'uyu musore wabo, y'uyu musore Meddy. Ikaba ari indirimbo ndetse yishimiwe n'abanyarwanda benshi cyane nk'uko bigenda bigaragara, bamushyigikira kuri YouTube channel ye, views kuri iyo ndirimbo zirinjira cyane nk'uko biri kugenda bigaragara, irashyigikiwe cyane. Gusa hakaba hari ikindi cyamamare tuzi nka Rocky usobanura film, nk'uko bigaragara rwose yahinyuye ibintu, kuko aragaragaza, yashyize apostinga video agaragaza ukuntu nta gikwe duteze, avuga ukuntu uburyo ki ibintu by'ubukwe bidateze gushishikaza abantu. Abo bahanzi bari gukora indirimbo ngo zikamenyekana, ngo zikagira miliyoni mu minsi 2, ngo ntibibakange, ntibigire gute. Gusa biragaragara ko iyi ndirimbo yishimiwe n'abantu benshi, nubwo abatayishimira bo batabura. Gusa biragaragara ko iyi ndirimbo yishimiwe n'abantu benshi, kandi nawe warayishimiye. Iyi ndirimbo rero bakaba bayita My Vow. Nawe rero wagenda kuri channel ye, bamwita Meddy, yanditseho Meddy, ugasearchinga Meddy, ubundi iyi ndirimbo ukayumva. Ni indirimbo yashimishije abantu benshi cyane, kandi ndayibatuye mwese, mbasaba no gukomeza mugakurikira channel yanjye Vumbura TV, ngenda mbagezaho utuntu tw'urwenya n'utu ngutu. Ndabasabye mukande subscribe, mukande na share, dukomezanye, ndabakunda cyane. Pray for so long for you, darling. Be mine forever. I promise to never lay you down, baby. This is my vow. I belong to you. You belong to me.